Kibuyara uyu mugore arashaka akamunani ariko nshaka. Noneho urabona uburyo nambayemo ntabwo ari ibintu bigize, sibyo? Utu twenda urabona ni utuntu tworoheje cyane, sibyo? Icyo gihe uhita usa nk'uwumanutse, twemeze uhita umanura, ugahita ukuramo, warangiza ugahindukira. Niba aturutse aha ngaha, ugahita uhindukira ikibuno ukagitega neza fresh, ukakibamba, sibyo? Ukakibamba ku buryo abona yuko ibintu bimeze neza, abona yuko afite inzira yo kwinjira muri wowe, ku buryo ajya ashyiramo, wumva agashyiramo akumva yuko ari gushyiramo kabisa. Hari igihe akenshi na kenshi abantu bajya bavuga ati ariko Brenda yari umusazi ibi tugende Mana yanjye aho 100%. Urumva kuko impamvu muri iyi si naje gusanga wowe wiyita umutagatifu, ntabwo uri umutagatifu inshuti yanjye. Iyo kimwe kikubuzeho uba ufite ikindi kibazo, sibyo? Tuvuge nk'ubu ngubu hari igihe uvuga ngo ntabwo ndi indaya, ariko uri indaya yo mu mutima, sibyo? Hari igihe uvuga ngo ntabwo ndi iki ngiki, ariko uri cyo, turi kumvikana, uri cyo. So bivuze ngo rero tujye twemera ko turi mu isi, ahubwo tujye tubasha gukora ibyo dukora, ariko tunagerekaho no mu gusenga, twiyambaze Imana, kuko nicyo kintu cya mbere uba ukwiriye gukora mu byo wakora byose. Niba uri umujura, niba uri umusambanyi, niba uri ibiki, ibyo wakora byose iyambaza Imana, hanyuma uyitakambire yo izakumva, kuko nta mubyeyi ujya unanirwa kumva umwana we uko byagenda kose. Niyo yaba ari umunyamakosa, niyo yaba yirirwa afungwa akora amakosa ayo ari yo yose, ariko burya nta mubyeyi ujya unanirwa kumva umwana we. Imana kandi ni inyempuhwe, kandi turi abana bayo se tu. So twagiye rero, tujye tureka ibintu by'imikino. Ushobora kwishyiramo n'akaziki, sibyo? Ushyiramo akaziki agasanga muri ushyira agatelefone kawe hariya, ukicurangira, ukigendera gake gake. Oh baby, yaza agasanga urimo urabyina, nawe agahita aza, sibyo? Agahita aza, mugahita mutangira mukakanyuka. Ntabwo ari ngombwa kuba uzi kubyina. Ubu none aha ngaha hari umuntu ushobora kuba ari kureba ino video agahita avuga ati: "Se kubuze kubyina kandi njye nkaba ntazi kubyina?" Ntabwo ari ngombwa, nanjye ntabyo nzi. Hari ibyo uri kubona nzi, nanjye ntabyo nzi, ariko ikintu cya mbere ni feeling, sibyo? Feeling ibintu byo urimo, akaza agasanga muribyinira, sibyo? Yarangiza iyo akubonye ahita avuga ati: "Kabisa nk'umugore uko biri kose afite ikintu ari gushaka kumbwira, uko biri kose afite ikintu ari gushaka kumbwira." Icyo gihe nawe nk'umugabo iyo ubonye imico idasanzwe ku mugore, uhita ukora uko ushoboye kugira ngo uhite ukemura ikibazo afite. Burya ni nkaho yagakubwiye ati: "Chéri wanjye, umeze ute?" Ariko kuvuga abantu twese ntabwo ko tuvuga, sibyo? Nanjye ubwanjye nshobora kuba ndi kukwigisha ibindi, ariko wenda nkaba ntabasha kukubwira ngo ndagushaka, sibyo? Ariko harimo abantu bazi kwivugira, bakavuga ati: "Genda gushaka." Ugasanga arabizi kubivuga, "Ngenda gushaka." Iyo abasha kuvuga ngo "Ngenda gushaka", biba ari ibintu byoroheje cyane. Ariko iyo atabishoboye akoresha geste, amarenga, utuntu nk'utwo, baby, utuntu nk'utwo, ndajya ukunda maze utuntu nk'utwo ngutwo dutuma akurura amarangamutima yawe, sibyo? Nawe rero ntukabe umwana. Mu gihe usanze umugore yakwiteguye, ari mu gikoni, ari mu tuntu tundi nyine, ariko ubona ko akajisho atari ka kandi, yewana, ubundi wowe uhita ufatiraho, sibyo? Ufatiraho, wabyana ngombwa igihe iki kiraza bikizimije n'ubundi, cyangwa shyiramo akariro gakeya tube turi hariya. Ariko nanone burya si ngombwa yuko ujya kuvuga ngo umugore wawe ujye kumurongora mu buriri gusa. Buriya reka mbabwire impamvu nafashe ino videwo, ni uko abagore benshi bazi ko bagomba kurongorerwa mu buriri, cyangwa abagabo benshi bazi yuko ari mu buriri. No ndakubwiza ukuri yuko mu buriri si ngombwa honyine. Aho umusanze, byaba mu rwogero, haba mu gikoni nka gutya, umuntu araza, yamara kuza mugakora sex neza cyane. Urumva hano haba hari ahantu henshi ho kuba wayikorera. Ushobora kuzamura akaguru ugashyira hano, ushobora kukazamura ugashyira hano, ushobora no kugashyira no kuri cuisinière, sibyo? Ushobora no kunama ugafata hasi. Urabona no mutabizi, uramutse wunamye ugafata hasi nyirizina, hasi hano ku makaro, noneho ukamenya gutega neza ku buryo ari buze kubikora fresh, yewe hantu. Ndaka akazi ki mwashyizemo karimo? Yewe we, buriya ndakubwiza ukuri ngo nta kintu na kimwe wabona cyabiruta. Ariko abantu benshi bazi ngo ni mu gitanda, ni ukugarama, ni ukujya hejuru. Ibyo bintu tuzabibigisha tuzi ibyo, ariko ugasanga umugabo nyine nta yindi position azi, ntabwo azi ko ak'inyuma kabaho, ntazi ngo yaterura umugore we mu gihe ari umugore we ufite ibiro byo kuba yaterurwa, sibyo? Ntazi ngo yamuneneka agafata akaguru ke agashyira hano ku rutugu rwe, ntazi, nta position n'imwe azi muri we. Mbese ibyo akora ni ibintu biri aho ngaho bisanzwe, sibyo? Rero ugasanga ni ikibazo kiba gikomeye cyane. Tuba dukwiriye kumenya position tugomba kuyoboramo abagore bacu. Position mukanya ndaje mpite mbigisha iyi video kuko igiye kurangira, njye mpita mbigisha uburyo position zikorwamo, sibyo? Position uburyo zikorwamo, feelings zazo, uburyo uba ugomba kwereka umugabo wawe ko mbese uri kubabara kandi nyine, ariko nanone ukabifeelinga. Hari uburyo uri kumva, urumva, ariko ugasa nkaho nubwo uri kubivuga gutyo, ugasa nkaho noneho ari nabwo uri kugenda umwiyegereza, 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 urumva, umwiyegereza kugira ngo abashe kuba nawe yumva mbese ari kumwe n'umuntu, sibyo? Rero abagore, abagabo, tujye dukoma urusyo dukome n'ingasire, kubera ko ntabwo ari umugore wenyine ufite ikibazo noneho aha ngaha, n'abagabo nabo bafite ikibazo. Usanga hari n'abagabo baba bazi ngo ni hejuru, mbese hejuru yabaye hejuru. Akababwira mwa bantu mwe, buriya hari ibintu njya nkunda kuvuga mukagira ngo ni blague cyangwa ni iki, ariko aha bizabakora. Ku bagore rero mukunda kuba mudafite amavangingo, tuvuge nk'ubu ngubu hariho abagore usanga buma pe, buma kabisa. Inshuro nyinshi nagiye mbabwira uburyo ushobora kuba wabonamo amavangingo. Ibintu byose ntibyabaye inshinwa, kandi mbabwire ukuntu mwapirata abagabo banyu mukagira amavangingo kandi meza. Bivuze ko nzajya mbivuga mwese ku buryo muzajya, buri muntu wese azajya akora sex n'umugabo we, buri muntu wese akishima, yaba umugore akishima, yaba umugabo akishima. Apana umugabo guhaguruka ngo ajye ngo gushaka ngo ibyo yabuze mu rugo rwe. Never, ntabwo ibyo bintu bibaho. Nta kintu kimwe wabuze mu rugo rwawe, ahubwo umugore wawe niwe ufite ikibazo cy'imyumvire, niwe ufite ikibazo cyo kuba adakurikirana videwo za Brenda. Niba uzikurikirana, hari inzira nyinshi zishobora kuba zatuma wowe ubwawe ubasha kuba waryoshya sex y'umugabo wawe, sibyo? Reka iyi videwo tuyisoreze hano, mpite nza mbabwira indi noneho y'uburyo ki umugore wawe agomba kubonamo amavangingo. Ariko ako kantu sinzi ko mukomeze kugira ibihe byiza, n'abakunda cyane.